iki ni igihugu cyiza gitemba amata n'ubuki. Abo bantu rwose barishimye baramwenyura bagenda begera batwikiriza imyaka mishya, aho batwikiriza imyaka mishya nawe watsinze uraciye. Dore ko perezida wacu w'u Rwanda yabwiye abapolisi ati mucungire abaturage bacu. Abaturage banezerewe, aho rwose ibintu bishimishije bari kubyohereza bimeze nk'ibibombe, bimeze nk'ibya Ibendera. Hejuru mwishime munezerwe, twishimire igihugu cyacu cyiza. Umutekano ni wose. Abapolisi baba bakaniye bareba ko nta muntu wagira ndizera bari ku misozi ya za Nyarutarama, Gisozi, mwese muri kubona yuko ibintu biryoshye. Isumba izindi mu mujyi wa Kigali. Ku biro by'umujyi wa Kigali rwose wagira ngo ni ibikombe, wagira ngo ni ibombe bari kuhabomagurira, ariko naho abaturage bari hano ku Isumba y'umujyi bishimye rwose, ubona ko baryohewe byonyine kubona abantu bateraniye hamwe bishimye baseka banezerewe. Ibintu rwose biranejeje, biranejeje. Aho rwose ibintu bimeze neza, rwose ni sawa cyane, sawa cyane. Bishimye munezerwe kandi umwaka twinjiyemo uzatubera amata n'ubuki, utubere ibyishimo. Hanyuma abaturage mwishimye munezerewe, urabona ko ibintu bikoresha neza, baje kubereka rwose biranejeje cyane. Kigali umurwa w'ibyishimo, Kigali umutekano ni wose, Rwanda nziza. Mugongo muraduhetse, warakoze muzehe wacu kuduha ibyiza nk'ibingibi. Warakoze rwose, urubyiruko rwishimiye rwanezerewe, bari kubyohereza bose. Urabona ko ibintu biryoshye. Mushyiraho komenti, mushyiraho mesaje, mumbwire bimeze murabibona gute, murabibona mute, mumbwire namwe murabibona gute. Byari byiza, byari ibyishimo, aho uyu mwaka duhereje inyuma twanyuze muri byinshi, twarwanye intambara nyinshi, ariko uyu mwaka turushaje amahoro. Ku supermarket y'Umuhinde bita Sharoma rwose hari kubera ibitangaza bya Forex rwose. Umujyi wa Kigali hejuru cyane, isuku, umutekano wose. Rero
rwose icyo wayisabye kizaguha inshallah ntacyo wasamana ngo kikwiye gusa umutekano ni uguha iyi mitungo mubona niyo uyiduha nawe wasabye imana ifite ibiranze y'isare ubufasha bw'ifite unezezwe n'uko kugira ngo buri wese anezezwe n'ibi byiza tuba twateguriwe n'ubuyobozi bwacu bwiza bw'igihugu. Rero rwose bagiye bakuririra etaje ya furo zirenga hafi ijana kugira ngo bashimishe abanyarwanda baherereye ku misozi ya za Kamonyi, za Rugenzi, ibyishimo birahenda kuko ntabwo wabona aho bugura, niyo mpamvu tuba twaje, niyo mpamvu wanga ikiringiti kandi ushuka ukabyuka ukaza kugira ngo ushake ibyishimo. Namwe aho muri hose twahabereye, reka tubahereze ibyishimo namwe mwirebera uko byari bimeze, byari byiza, byari binejeje rwose, byari ibyishimo. Nk'ibibombe rwose nk'ibibombe nawe urakibonye aragiye ati nanjye nakibonye kimeze nk'ikibombe bakesitaye kikibomora muri etaje bajya hejuru cyane, hejuru cyane, hejuru cyane. Rwose buri etaje ifite furo 18 Kigali, kugira ngo bereke abanyarwanda ibyiza, ibyishimo n'umunezero kuri bose rwose. Reka ugende utemberamo urebe ube icyo abantu banezerewe kandi bishimye, baranezerewe, barishimye cyane rwose.